Rosette ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko mu rurimi rw'Ikilatini, risobanura ururabo ruhumura rugaragaza urukundo ari rwo rwa roza. Mu mazina y'utubyinirira akunze guhabwa ba Rosette harimo Rose, Rosie, Ice, Et ndetse n'andi menshi. Mu bizerera mu mibare y'amahirwe bavuga ko umubare gatatu ari wo w'amahirwe kuri ba Rosette. Mu bemera batagatifu kandi, mutagatifu Rose ndetse na Rosette bahimbazwa ku itariki 26 Kanama buri mwaka. Izina Rosette ryatangiye guhabwa abantu mu kinyejana cya 19, ariko mu myaka 1600 ryakoreshwaga mu Bwongereza rivuga indogobe. Hagati y'umwaka w'1896 n'uw'1921, izina Rosette ryaje mu mazina 20 yari akunzwe cyane ku isi. Burya ngo hari imwe mu mico ndetse n'imiterere ikunze kuranga abitwa ba Rosette. Rosette usanga akunze kuba ari umuntu usabana, ugera mu buzima agahita abwibonamo, uzi gutanga ubutumwa, ariko rimwe na rimwe Rosette burya ngo ajya arangwa no kwifata cyangwa kwitwararika. Rosette kandi akunze kuba ari umuntu utagaragaza amarangamutima ye ku rwego rwo hejuru ngo abantu babibone. Mbere yo kugirana ubucuti n'abandi, Rosette ngo akunze kubanza akareba niba umutekano we utazahangirikira, kuko ngo akunda umutekano. Rosette kandi ngo usanga akunda kwigenga, abona ibintu mu buryo bwiza cyangwa se optimistic, ngo akunda kunguka ubumenyi, kandi burya ngo akunze kuba akunda akazi, agakora igikorwa kimwe cyarangira agakora ikindi, bityo bityo. Bamwe mu byamamare biswe iri zina harimo Rosette Bill, akaba ari umuhanga ukomoka mu Bufaransa, wamenyekanye cyane mu gushushanya hagati y'umwaka w'1926 n'uw'1992. Undi ni Rosette Sharma, uzwi cyane nka Rosette, Rosette Love, Rosette cyangwa se Rosetta, akaba ari umunyakanada wamenyekanye cyane kubera gukina filimi, kwandika indirimbo ndetse no kuririmba, aho mu ndirimbo ze zamenyekanye cyane harimo iyitwa Rain, iyo yise Crushed ndetse n'izindi nyinshi. Mu kubakusanyiriza byinshi ku izina Rosette, twifashishije imbuga zitandukanye zirimo Nameberry na Baby Names.